Mwiriwe, ikaze nanone muri Save Tutorials. Nge mugiye kubana nitwa Tuyisenge Epiphanie. Nkaba ngiye kubafasha gusobanukirwa uburyo ushobora gusaba inguzanyo cyangwa se ideni mu itsinda iryo ari ryo ryose waba urimo rya Save. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye gusaba inguzanyo n'ubundi ukoresha ya kode ngufi akanyenyeri 73 urwego, wamara kwinjiramo bakubaza umubare wawe w'ibanga. Iyo umaze kuwushyiramo baguha urutonde rw'amatsinda yose urimo ya Save. Icyo gihe rero kuko uba ugiye gukora igikorwa kimwe mu itsinda rimwe, uhitamo umubare w'itsinda wifuza gusabamo inguzanyo. Iyo umaze kwemeza baguha urutonde rwa serivisi wemerewe muri iryo tsinda ryawe. Noneho rero kuko ari inguzanyo uhitamo 5 ku ideni. Iyo umaze guhitamo ideni winjiyemo ujya ku busabe rimwe. Ku busabe noneho ugahitamo umubare w'amafaranga y'ideni wifuza kwakira, ndetse ukanahitamo n'igihe uzishyurira iryo deni. Iminsi ntarengwa yo kwishyura ideni muri Save ni iminsi 90 ingana n'amezi 3. Ubwo kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa 90 uhitamo bitewe n'igihe wumva amafaranga uzaba wayabonye, ukongera ukayasubiza mu itsinda ryawe. Iyo umaze rero kubyemeza ushyiramo n'ubundi umubare wawe w'ibanga wa Save. Umaze kubyemeza abari mu itsinda ryawe babona ubusabe bwawe. Bo noneho baca kuri 3 ku byemezo bitaranozwa, bakajya kwemeza ideni rimwe. Iyo umunyamuryango amaze kwemeza kwemeza ideni kuri rimwe, ajya noneho ku busabe bw'abanyamuryango akabonamo bwa busabe bwawe, bwa busabe bw'uwasabye inguzanyo mu itsinda. Iyo amaze naho kwemeza, nawe bamusaba umubare w'ibanga wa Save. Iyo amaze kubyemeza abanyamuryango bose bamaze kwemeza bwa busabe bwawe cyangwa se bwa busabe bwa wa muntu wasabye inguzanyo mu itsinda, amafaranga ava ku itsinda akajya kuri konte ya mobile money ya wa muntu wasabye inguzanyo muri rya tsinda. Ngiye kubasobanurira uburyo mushobora kwifashisha n'ubundi Save musiba ibihano biri ku itsinda ryanyu, kuko n'ubundi amatsinda ya Save akora n'ubundi nk'amatsinda asanzwe yo mu buzima busanzwe tuzi ya gakondo, aho umuntu watinze kwizigama, umuntu watinze gutanga ingoboka cyangwa se umuntu watinze kwitabira itsinda acibwa ibihano. Rero n'ibyo nabyo kuri Save biba mu matsinda yabyo, gusa hari ubwo abanyamuryango bashobora gutinda kwizigama cyangwa se gutanga ingoboka ku mpamvu runaka zaganiriweho mu itsinda ryanyu, bakumva ko bashobora guhanagura ibyo bihano biri ku banyamuryango b'itsinda bose. Icyo gihe rero igikorwa ni ukuvuga ngo umuntu umwe ajya ku kanyenyeri 73 urwego. Iyo ahageze agashyiramo pini ye, bamuha rwa rutonde rw'amatsinda arimo, agahitamo noneho itsinda ashaka gukoreramo igikorwa runaka. Iyo amaze kurihitamo, kubera ko agiye gusiba ibihano cyangwa se agiye gusiba ya mande y'abanyamuryango bose, ajya kuri 6 ahanditse ibihano. Iyo amaze kwinjira kuri 6 nibwo bamwereka n'ubundi urutonde rw'ibyo yemerewe mu gusiba ibihano. Noneho kuko ari 9 ugiye gusiba ibihano by'abanyamuryango b'itsinda bose, ugahitamo 9. Iyo umaze guhitamo 9 barakubwira wemeze, ukemeza. Iyo umaze kwemeza ushyiramo umubare wa pini wawe, ushyiramo umubare w'ibanga pini yawe ya Save. Iyo umaze kubyemeza ubusabe bwoherezwa ku bandi banyamuryango, yaba ari ku matsinda agira komite cyangwa se n'andi matsinda yigenga, aho abantu bose baba bafite ububasha bungana. Icyo gihe abantu iyo babonye ubusabe bagomba kubwemeza kugira ngo bya bihano bihanagurwe ku itsinda. Mwakoze kubana natwe, naho utaha mu zindi tutorials.